Fresh umusaza. Ino twirasa hano hepfo twineneke. Nareba igisaza, ibintu ni fresh. Yo G, mva ko turi furi, none hari ibiturenzeho. Tubyeye nyine turi twabikoraho imiriro, niko bimeze viye. Ngize ngo umusaza, ibintu ni wane. Umusaza muragwamo se? Muragwamo neza ikibaba. Fresh, mbona se mwatubwiyemo byose, ntabwo mwadupasa kuri ibyo bintu nawe tujye dukurenga sitenge. Ntabwo wakubita kuri kibaba se. Kubona kabiri. Umwotsi umwe gusa ntari. Yo niga biragwamo neza se. Cyane bagushyira kuri renge za. Yesu we! Kubona nta kintu mubonamo mwebwe. Dore mwana, dore. Run. Yo yo yo. Murimo kutubona? Neza, kutubona neza se? Manuka, manuka. Manuka gutya. Mikorofone muri kuyibona? Banyita Eric Umuziranenge, ibyo ngibyo niko nitwa. Iyi ni ikipe y'abakinnyi b'abakomedi. Bayita Ibakwe Comedy. Ibakwe Comedy. Ibakwe. Ibakwe Comedy. Mujye kuri YouTube channel yabo mukore subscribe mubaremere. Bantu banjye bo kuri Instagram, ndabizi muranyemera cyane, ntimuntenguhe, mubahe subscribe. Ibuka gukora share na comment, like na comment. Tukaza dutwike. Umusitari wewe igihe yose bayita Brown, niko bayita. Nimumara kubona ukuntu batwika, n'icyamamare. producer wabo ni njyewe, producer wabo ni njyewe kuri TV yanjye. Rero kugira ngo murebe ibyo nkora byose ni kuri Eric Umuziranenge TV.